Alright. Reka nongere mbaye ikaze abakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Dukomereje ku gice cyacu cya kane ari n'igice cyacu cya nyuma cy'iyi nkuru yacu. Dutangiye batwibutsa mu gice cya gatatu ko byari bimeze. Urabona umuhungu wacu rwose aribuka n'umukobwa aribuka. Baragenda batwibutsa uko byagenze, ukuntu umuhungu yakomezaga gutonganya uyu mukobwa rwose amubaza uriya muhungu ibyo baba bavugana, yaje kumukubita arangije amusiga arigendera. Umukobwa ariko kuko yamukundaga yakomeje kumwiruka inyuma agenda amwinginga, ariko umuhungu wabonaga rwose ko yarakaye atabyumva. Byaje gukomeza gute? Bitangiye tubona umuhungu rwose yicaye ku gitanda ari gutekereza ibintu byinshi. Umukobwa yaraje arapfukama, Fred, I'm sorry, mbabarira, nukuri nta kintu na kimwe tujya tuvugana. I'm sorry. Umuhungu yakomeje kwiyumvira, ariyumvira. Urabona rwose yaje kumushitura umukobwa wacu, ubwoba buramutaha. Urabona rwose ni nkaho ashaka kumukubita. Ese byaje kugenda gute? Yakuyemo imyenda ariruka. Ese byaje kugenda gute? Urabona rwose ari mu muhanda, umukobwa nawe yakomeje kwambuka umuhanda agenda amukurikiye. Imodoka yari mugonze ariko Imana ikinga ukuboko. Ntabwo bisanzwe rwose. Urabona yaje guca mu muhanda agenda arira. Rwose urabona ko byamucanze. Ntago azi aho yahera, ntago azi aho atangirira rwose. Aribaza ukuntu urukundo rwiwe rwamucitse rukagenda. Mbibutsa gukanda subscribe nimba utarayikanda kugira ngo tujye dukomeza kubana mu nkuru zacu za buri munsi. Njye mukomeje kubana ni Birasa Official. Nyuma y'ukwezi kumwe turabona rwose umuhungu wacu ari mu muhanda, yamaze gusara. Yaje kubona wa muhungu Hands. Inshuti yanjye, wanyimye ibiryo, inshuti yanjye, wanyimye ibiryo. Hands ariko yakomeje kwigendera, ntiyabyitayeho. Yakomeje kumusiga mu muhanda arigendera. Turabona yageze mu rugo ari kuri telefoni rwose abwira abantu. Hano umukobwa wacu nawe yari mu muhanda ababonye Fred, umukunzi wiwe. Urabona rwose hari abamufashe baramujyana. Umukobwa yahisemo guhamagara musaza wiwe amubaza uko bimeze. Musaza we yaje kumubwira ko bamufashe
hari aho bamujyanye kwa muganga. Umukobwa yagerageje kwiruka ku modoka ariko biba iby'ubusa kuko imodoka yaramusize, asigara arira rwose ubona ko byamucanze. Hagati aho umukobwa yaje gucaho, hari abo yaje kubona aza kubabwira uko ari gushakisha uriya mukunzi wiwe, ariko nabo nta kintu baje kumufasha kuko bamuhaye urw'amenyo bamugira umusazi. Urabona rwose umukobwa wacu ntabyumva. Yaje gukomeza rwose yigendera kuko yabuze umufasha. Umukobwa wacu ntacika intege rwose, yaje kujya kwa hensi. Urabona yaje kwicara rwose. Umeze ute? Umeze neza? Nagushakishije ahantu hose narakubuze. Ntago mbizi, wari uri he? Wari uhugiye he ko nakubuze? Ndahari. Nagiraga umfashe gushaka Fred, naramubuze. Arabinjiyemo aho. Hence yakomeje kuvuga ko akunda uyu mukobwa, yagiye kumusoma ariko umukobwa yamukubise umugeri rwose, umugeri w'amabya. Yikubise hasi nawe ntabyumva. Byaje kumuyobera rwose. Nabo ari abahungu nabo ntibabyumva rwose, byabacanze. Umukobwa wacu turabona rwose ari mu muhanda agenda rwose, urabona ko afite inda y'imvutsi, gutembera byanze. Yaje kugera mu muhanda aza gucika intege rwose aricara. Urabona ko inda n'imvutsi. Ntago byoroshye, ntago yorohe rwose uyu mukobwa gufatwa n'inda ari wenyine, nta muntu wundi bari kumwe, ariko yarikajije. Akomeza kugenda nubwo byari bitoroshye, ariko nta kundi yari kubigenza. Urabona rwose ari gutambuka ariko byanze, aragerageza kugenda agenda gake gake. Ntabwo byoroshye rwose. Urabona turi kwa muganga
umukobwa wacu yaragiye kwipimisha bamubwira ko atagomba gukora akazi kavunanye, atagomba kugenda n'amaguru. Urabizi nawe nyine inama zo bakugira uri kwa muganga ziba ari nyinshi. Amubwira ko agomba kurya indyo yuzuye rwose kugira ngo umwana azavuke ameze neza. Umukobwa wacu rwose urabona ko yaje kuva hariya ku bitaro, arataha. Ku rundi ruhande turabona rwose wa muhungu wo bakundana ari kwirira ibintu byo ku muhanda rwose, urabona ko ntacyo yitayeho. Nta mukobwa yaje gucaho agenda, ariko yaje kumubona, yaje kubona wa muhungu we rwose. Yakomeje kumureba, yibaza icyo yakora ariko byaramushobeye. Yaje kwiruka ajya gusaba ubufasha. Ese wowe biramutse bikubayeho wabyifatamo gute? Tubwire muri comment rwose uko wabigenza biramutse bikubayeho. Umukobwa rwose yakundaga uyu muhungu cyane, yahisemo kwiruka ajya ku iduka, ajya kugurira uriya muhungu ibyo kurya. Umuhungu nawe yarabifashe atangira kurya. Urabona rwose yamuguriye n'agasoda n'umugati. Tukiri aho, umukobwa rwose urabona ko inda imumereye nabi. Urabona rwose uyu musazi nawe ntiyoroheye umukobwa, ariko umukobwa yakomeje kumwereka urukundo. Urabona ko ashaka kumwirukankana, ariko yari agiye kwifatira ibyo yari amaze guta hasi ngo akomeze yirire. Yakomeje kumukubitagura, amuteragurira. Umukobwa yararize ariko yabuze uko abigenza kuko yaramukundaga, anamutwitiye umwana rwose. Nkwibutsa gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu z'urukundo za buri munsi. Inkuru yacu yitwa Nzagukunda kugeza mpfuye. Umukobwa yaje gukunda uyu muhungu rwose, amwimariramo wese.
buryo nta kindi kintu yatekerezaga uretse uriya muhungu. Umukobwa yaje kujya kubwira abashuti biwe b'umuhungu, ababwira byose, ababwira uko bimeze. Birangiye abasaba ko bamufasha rwose kurinda uyu mukunzi we, ariko nabo baje kubyanga, bamushyiraho amananiza. Bamushyizeho amananiza rwose, urabona ko bitari byoroshye. Urabona rwose ni abasore babiri bameze neza, urabona ko wagira ngo umukobwa yaje kubasiga aho arigendera. Tukiri aho hensi, yaje kubwira uriya mukobwa ko rwose ibyabaye byose ari we yabikoze. Umukobwa rwose yakomeje gutakamba amubwira ko yamubonye, naramubonye, ngwino umfashe tumugarure. Ese byaje gukomeza gute? Hensi yaje gufata umujinya atangira kwirukana uyu mukobwa rwose. Ese aramwirukanira iki ko nta kintu yashyiraga muri iyi nzu rwose? Urabona rwose hagati aho umuhungu wacu yari kuganira n'umukunzi we, urabona ko bishimiranye. Arangije aramubwira, uyu munsi ntabwo usanze rwose, ndagira ngo njye nawe na rwose ari kumwereka ngo bajye ku gitanda. Urabona rwose baje kuryamana, barishimirana mbese. Sheri, ndizera ko rwose uyu munsi wishimye. Umenjoye? Rwose bari kuganira baseka, nta kibazo gihari. Ariko yaje kwibuka ko ku mupfumu bamubwiye ko atagomba kuryamana n'umukobwa n'inshuro n'imwe, kuko naramuka aryamanye n'umukobwa bizamugiraho ingaruka bigatuma bumusazi. Ntabyumva, yahagurutse yiruka rwose.
urabona rwose wa muhungu yari ari mu muhanda ari kugenda akatakata utwatsi, udutaka two ntabyumva rwose, yaracanganyikiwe. Tukiri aho mu muhanda, urabona ko rwose umuhungu wacu yaje gusubira kuri wa mupfumu, amubwira ko rwose yabyishe mu mabwiriza bamuhaye, bamubwira ko rwose narenza amasaha 24 agomba kuba umusazi, naho uriya wari umusazi agakira. Ese byaje kumuhira, yaje gukira, byagenze gute? Umuhungu wacu byaramucanze, ariko nyuma yo kubwirwa ko nakora ibyo bagiye kumuha mu masaha 8 ari imbere, urabona rwose umuhungu wacu yavuye ku mupfumu, araza ageze mu muhanda, aragenda rwose akenguza areba hirya no hino. Bamubwiye ko agomba kugenda agashaka uriya Fred akamuzana. Sheri bite ko mbona utari hano, bimeze bite? Yari aho ariko yitekerereza ibindi rwose. Yatekerezaga ukuntu agiye gusara bikamucanga, yabuze icyo yakora, nta kuvuga. Yakomeje kugenda mu muhanda rwose, agenda abaririza abahisi n'abagenzi. Hano rwose aragerageza kwiruka ashakisha rwose uriya muhungu, ariko nta kumubona rwose. Naho aho Fred rwose yari ari, umukobwa wacu nawe, umuhungu wacu yakomeje kwibuka rwose ukuntu babagaho. Urabona yagenda yibuka ukuntu umukobwa yamukundaga. Fred yacanganyikiwe rwose, ntabyumva na gake.
Nabyumva. Hano rwose umuhungu wacu arajya gusuhuzanya, ariko uwo agiye gusuhuza ariruka kuko baje kumubona rwose ari umusazi. Yakomeje kwiruka rwose. Nuriya muhungu wacu nawe yakomeje kuza aha mu bigunda rwose ashakisha Fred. Ndabibutsa ko bamuhaye amasaha 24, n'aba atarabikora agomba kuba umusazi rwose. Niyo mpamvu yakomeje rwose kuba ikiragi ntabashe kuvuga. Turabona hari aho yinjiye. Yarinjiye asuhuza abo yahasanze. Mumeze mute? Meze neza. Nawe waramboneye. Umuhungu wacu yababajije rwose ko nta mukobwa babonye ufite inda, ariko bamubwira ko ntayo babonye. Yaje guhura n'abakobwa. Hano rwose umuhungu wacu nawe arakomeza gutembera. Yaje guhamagara aba bahungu bajya bafatanya rwose. Urabona umukobwa wacu hari abaje baramufata rwose, baje kumufata ku ngufu baramutwara. Ese bamujyanye he? Turabona rwose hari aho bamujyanye baramuzirika. Urabona ko bari kugerageza kumukubita bamugirira nabi mbese. Umuhungu wacu akibaza aho azakura umukobwa we byamucanze. Urabona rwose arakomeza kwibaza uko byagenze. Baje kumwaka telefoni yiwe ngo bandikire uriya muhungu. Yaramwandikiye.
Hence yandikiye Fred amubwira ko ariko yigize uriya mukobwa ko bamufashe agomba kubanguka bwangu, ko nataza baramukorera nabi cyane. Nta gutinzamo bamuhaye location yahavuye mbiyo yiruka. Iminota 2 rwose yarahageze, urabona ko yari atangiye kumufungurira ariko bahise bamutesha rwose atarafungura. Ninjye wabikoze, urabona hose baramutangatanze rwose kuko ntaho yari kwiruka ajya, nta kundi yari kubigenza, yarapfukamye. Hence nshuti yanjye, ni wowe uri kunkora ibi koko? Ni wowe? Ndakwinginze rwose mbabarira, winyica. Nimba hari n'ikibazo gihari rwose turagikemura, ariko undeke ngende rwose. Urabona rwose bashatse kumukubita, ariko hari uwavuze ngo hands. Ninde? Ni Josephine, wa mukunzi wiwe. Ibyo ni biki uri gukora? Ibyo ni biki uri gukorera inshuti zawe? Bakiri aho ya minota yaje gushira, yo bari bamubwiye rwose ngo agombe abijyane, ajyane uriya muhungu rwose. Ikimara gushira, urabona ko yari yabwiye ko agomba kuba umusazi. Ni nk'aho iminota yari ishize rwose yahise aba umusazi, atangira kwiruka, n'aba bahungu barirutse. Umukobwa nawe yari yatesetse, Josephine nawe yaje kubafasha, bajyana uriya mukobwa kwa muganga. Urabona rwose barakomeza kumujyana, bagenda gake gake. Turabona kwa muganga bamugejejeyo. Umuhungu wacu aracyategereje rwose ko yabyirwa inkuru nziza. Nkwibutsa gukanda subscribe nimba utarayikora rwose, niyo nkunga yawe dukeneye kugira ngo dukomeze kubana. Umuhungu wacu yakomeje gusenga rwose, urabona ko byamucanze, ariko nta kundi yari kubigenza nyine. Yakomeje gutegereza, yaricaye hariya, bibi by'ubusa. Yaricaye arahaguruka. Hari uwaje gusohoka, muganga yarasohotse, yaragiye hehe? Please mbabarira umbwire bimeze bite? Fred, I'm sorry. Twagerageje kumufasha uko dushoboye, ariko byanze ni ukuri kuko mwamutindanye.
umugore wawe yapfuye apfana n'umwana, bakimubwira ko umugore yapfanye n'umwana, umuhungu wacu yikubise hasi kuko ntiyabyumvaga rwose. Urabona ko rwose byaje kumucanga, abura icyo yakora. Urabona rwose baje kujya kumushyingura, yaje hariya ku irimbi rwose ari kwibuka umukobwa wiwe ukuntu yamukundaga. Ntabwo abyumva, ariko nyine bajya bavuga ngo niyo si, tugomba kwakira ibi bitubaho byose. Ariya urabona yaje kujya yibuka ukuntu babagaho. Ukuntu rwose biberagaho, byaramucanze ariko aratuza. Yaje kuva hariya rwose ahava ariko atishimye. Yavuye atishimye rwose. Akiri mu nzira yaje guhura na ka gahungu kabikoze kitwa hensi. Hano rwose yarasaze, yaje kwirukankana uriya muhungu rwose. Urabona rwose kugira neza, baravuga ngo gira neza uzayisanga imbere, ariko nugira nabi bizagukoraho rwose. Umuhungu wacu rwose yakomeje gutekereza byinshi, yibaza icyo yakora, ariko nyine biza kumuyobera, yabuze icyo yakora. Urabona ko uwo yakundaga yaje gupfa, aramusiga apfana n'umwana we w'imfura. Byari bibabaje rwose. Nuko nguko agafilime kacu karangiye. Ntuzacikwe rwose n'inkuru yacu y'ubutaha. Njye mwari muri kumwe ni Birasa official. Ciao ciao.